Lolita ni umunyarwandakazi w'imyaka 21. Mfite abana. Abana bangahe? Abana ni benshi cyane. Ntago umuntu wabyaye agakwiye kujya muri Miss Rwanda kuko ni Miss. Ni ryari uheruka kwipimisha SIDA? Cyera. Hashize igihe. Ni ryari uheruka kubeshya? Ntago ari cyera. Ntago ari cyera pe. Okay. Nubwo ntabikunda. Yeah. Urumubeshya? Ubwiza bwanjye buri nabushyira mu bice bibiri. Mfite ubwiza bw'imbere n'ubwiza bw'inyuma. Dimple ukuntu nayisobanura ni nk'igitako cyangwa se akantu kagiye umukobwa mwiza kurushaho. Iyo mbona hari umuntu ushobora gukora ikintu kirenze cyangwa se ikintu cyiza nkakigiraho, ndavuga why not me. First lady umufite nk'inshuti yawe wowe uri mu maboko meza. Umushinga wanjye nawise umwana w'umunyarwanda ntiyandagare. Bizu mu cyongereza yitwa gute? Bizu. Kiss? Yes. Mu Giswahili? Ni kubusu. Sijui nimesahau. Ni busu. Yeah. Ni kubusu? Aha. Umesema ni busu? Hapana. Kujya muri Miss Rwanda, boyfriend wawe wamugishije inama? Ndashaka kubivuga. Yes, BigTown nice mumeze gute aho ari hose kwisirimba urimo gukurikirana BigTown, big up to yourself. Ikigomba gukora no gukanda subscribe kuri BigTown TV maze ugakurikira gahunda zo ni nyinshi cyane. I told you my people, I got the name back T and this is BigTown TV. You can subscribe n'inzogera ari ku ruhande ubakoze ikintu cyiza cyane maze ugakurikirana gahunda zacu. Uyu munsi nafashe gahunda yo kuganira na one of the beautiful ladies in Rwanda. Urabona mu Rwanda dufite abakobwa benshi beza cyane, so uyu munsi twafashe umukobwa mwiza cyane tuganire nawe. Ibyo tugiye kuganira nawe uyu munsi, nawe numvishe ngo ari muri Miss Rwanda. Ese yinjiyemo gute? Iki gitekerezo cyo kujya Miss Rwanda cyajemo gute? Gahunda imujyanyeyo ni yihe? N'ibindi byinshi utazi mu kanya gato kaboje kubimenya. Tukaba turi kumwe na the one and only ISARO, umukobwa mwiza cyane, Lolita. Welcome to the show. Thank you so much. Amakuru meza. Give me 5. Bimeze gute? Bimeze neza cyane. Yeah, ndishimye cyane guhura nawe munsi. Mwakoze cyane. Kugira ngo tugane ibintu byinshi. Yes, Lolita ninde? Lolita ni umunyarwandakazi w'imyaka 21. Cyangwa nibyo. Okay, nibyo ngibyo birahagije. Imyaka gusa. Njye numva abakobwa cyangwa abahungu cyangwa abagabo n'abagore bose ku presentation agomba kuvuga ngo mfite umugabo umwe n'abana 3. Yawe. Mfite abana. Abana bangahe? Abana ni benshi cyane. Ariko abo bana ni abamarayika. Wababyaranye na marayika? Na marayika. Yitwa gute marayika? Marayika murinzi. Okay. Yeah, so very nice. Mu rugo ni hehe? Mu rugo kuri ubu ngubu ndi kuba mu karere ka Gasabo. Okay. Ariko navukiye mu gihugu cya Tanzania, nkurira mu karere ka Ngoma. Okay. Mu ntara y'Iburasirazuba. Aho ndi kuba muri Gasabo. Okay. Igiswahili so no ni cyinshi cyane. Sana. Inakuaje? Poa. Mambo vipi? Poa sana, habari. Safi sana. So Tanzania umetoka mwaka gani? Tanzania nilitoka
2008 lakini nilikuwa narudi kule mara nyingi. Okay. Isafi sana. Nimba kamera sho gukurura gatoya hano ku ruhande rw'ibumoso. Ufite aka dimple kuntu. You know the dimple? Yeah, I do. Dimple isobanura iki? Dimple ukuntu nayisobanura ni nk'igitako cyangwa se akantu kagira umukobwa mwiza kurushaho. Nkawe. That's what's up. Yes, yo ndi kumwe n'umukobwa mwiza nkawe wambaye neza, tugomba gutangirira hasi imyambarire yawe. From down wambaye high heels nziza cyane, ipantaro yawe. Harya iyi nihe color y'ipantaro? Iyi color ni Blessiel. Blessiel mu cyongereza? Ni Grey. Wibagiye. Nihe mu cyongereza? Ni Sky Blue. Sky Blue, I think so. Oh, nice cyane. N'agakoti kawe? Ka black. Okay, ninde wagukora inzara? Umuntu wankora inzara ni umushuti wanjye ariko niho nkorera. Akorera hano Sonatibe. Okay. Yes, imbere yuko tujya muri gahunda za Miss watubwira kuntu urugendo rwawe kuva ukiri mutoya, kuntu wakoze amashuri wize, byaba ari byiza cyane. Urakoze cyane nkuko natangiye mbivuga. Navukiye mu gihugu cya Tanzania, hakaba ariho natangiye kwiga. Hanyuma amashuri abanza nyakomereza mu karere ka Ngoma. Na O-level niho nayize mu karere ka Ngoma. Hanyuma A-level nyiga mu karere ka Gasabo kuri Girls School. Okay. Ubu nari mu wa mbere muri kaminuza ndi kwiga mu majyaruguru. Ari naho niyamamarije. Okay. Okay, ariko mu rugo ni Kigali. Ubu ndi kuba muri Gasabo. Gasabo. Okay, abakobwa b'i Gasabo imico yabo ni ihe? Bafite imico myiza cyane. Icyambere bakunda igihugu cyabo. Baba bakunda gukora, bakunda abantu, mbese urabibona. Kandi baba basa neza, bakunda isuku. Okay. Yes, nice. Nago ndi bugutinze cyane, ndashaka tumenye gahunda za Miss Rwanda uzizi gute? Gahunda za Miss Rwanda uburyo kinzizi imbere cyangwa muri rusange? Miss Rwanda in general uzizi gute? Miss Rwanda kuntu nyizi nzi ko ari urubuga rufasha umwana w'umunyarwanda se cyangwa se umwana w'umukobwa kwitinyuka akavuga ibitekerezo bimurimo, byaba ari byiza ari inyamibwa agafashwa mu kubishyira mu bikorwa. Okay. So Miss Rwanda ni nziza ku bakobwa bo mu Rwanda cyangwa ntago ari nziza? Ni nziza cyane, nayo mpamvu nari nayigiyemo. Nkubwiye ko ari mbi ntago nayigiyemo. Ubwiza bwa Miss Rwanda ni iki? Ibyiza bya Miss Rwanda. Ibyiza bya Miss Rwanda. Icyambere bifasha umwana w'umukobwa kwitinyuka, akumva ko ashoboye, akiteza imbere ndetse agatanga n'umusanzu ku gihugu cye. Uwo musanzu ni uwe? Urugero, njyewe mfite umushinga najyanye muri Miss Rwanda. Uwo mushinga rero nimushyira mu bikorwa uzafasha igihugu cyanjye gutera imbere no kuguma no gukomeza kumera neza. Mu kanya gato uraza kumbwira ku mushinga wawe, ariko reka dutangiye kwanza kugira ngo Lolita atekereze kujya kwiyandikisha cyangwa kujya muri aya marushanwa ya Miss Rwanda uyu mwaka. Icyo gitekerezo cyavuye he? Nakomeje kubikurikirana ndetse n'inshuti n'abavandimwe bakambwira wazabikoze. Nanjye koko numva ibi bintu kuko nabikundaga nkumva ni n'urubuga umwana w'umukobwa abasha kuvuga ibitekerezo bye byinshi cyane. Rero iki gitekerezo cyaje nafashe umwanzo muri 2020. Ariko ari igitekerezo cyahereye kera. Cyo kujya muri Miss Rwanda. So izo nzozi zo kuvuga ngo umunsi umwe nzajya muri Miss Rwanda zavaga hehe, cyangwa niki cyatuma gutekereza ko nawe ugomba kujya muri Miss Rwanda? Nuko njyewe iyo mbona hari umuntu ushobora gukora ikintu kirenze cyangwa se ikintu cyiza nkakigiraho, ndavuga why not me? Kubera iki njye ntabikora? Iyo mbonye hari umukobwa ushobora kuba yariteje imbere cyangwa se yaritinyutse akabikora, ndavuga nanjye nabishobora ibintu. Niyo mpamvu navuze ngo
Okay. Mu rugo ninde wakubwiyaga ngo oh you're so beautiful nawe uje muri Miss Rwanda one day byaba ari byiza akabikubwira buri munsi mfite murumuna wanjye niwo murumuna wanjye we noneho yanabisengeraga nje ntabizi nkiga ntarangiza kwiga yabisengeraga havuga mana yanjye ndakwingize uzamfashe mukuru wanjye zaje muri Miss Rwanda ashaka kutabyemera ariko ndakwingize mana uzamfashe tubimeze gusa nyine abimbwira nyuma ariko ni benshi bo tuvukana benshi babimbwiraga ya umurumuna wawe kugira ngo akubwire byo kujya muri Miss Rwanda n'iki yagenderagaho akanabisengera murumuna wanjye ambwira ngo njye muri Miss Rwanda yambwiraga urashoboye kandi uri mwiza ibisabwa byose bya Miss Rwanda urabifite pe nanjye nareba avuga ndabifite harya Miss Rwanda isaba iki isaba bavuga brain beauty and culture ubwenge umuco ndetse n'ubwiza ushobora kudescribing ubwiza bwawe ubwiza bwanjye ubwiza bwanjye buri nabushyira mu bice bibiri mfite ubwiza bw'imbere n'ubwiza bw'inyuma ukuntu ibikorwa binturukamo ibyo mvuga nsangiza abandi ibyo ni byiza by'imbere noneho n'uburyo kingaragaramo ni byiza by'inyuma navuga ko nabwo ngaragara neza kandi ndi umunyarwanda ubereye ikamba reka dutangiye ku bwiza bw'imbere ubwiza bw'imbere kugira ngo umakinge sure ko nawe uvuge ngo nanjye mfite ubwiza bw'imbere ni ibiki bisho kugaragaza kuri we uri mwiza imbere icya mbere ni ukuba ubabarira abandi ukagira umutima wo gufasha ugatekereza abandi ku buryo kibabayemo njyanje n'umushinga wanjye mfite bisanishije n'umushinga wanjye mfite no kwita ku bana mu muhanda ibyo ngibyo ntago wabitekereza udatekereza abandi witekerezaho gusa niyo mpamvu mvuga ko ubwiza bw'imbere ndabufite pe ni ryari uheruka gufasha umuntu n'ejo hashize byagenze gute ntago ndibikubwiye ariko n'ejo hashize nahuye n'umumama mu mujyi yari afite ikibazo ntavuge ariko namufashe uko nshoboye kenshi iyo ugiye gufasha umuntu ikintu ugomba kugenderaho ni iki ndamwumva kuko ubufasha buza mu buryo butandukanye hari umuntu uba ukeneye ko umutega amatwi ukamwumva ukamugira inama cyangwa se n'undi muntu ushobora gufasha mu buryo bw'amafaranga cyangwa se bw'ibintu rero ikintu ngenderaho ni ukubanza nkamwumva nkumva ikibazo afite n'ukuntu agaragara n'ukuntu mureba reka tugaruke noneho ku bwiza bw'inyuma ni ryari wamenye ko ufite ubwiza bw'inyuma ko ari kera wabimenye gute icya mbere cyo twese turemwe mu ishusho y'Imana Imana rero ni nziza cyane niyo mpamvu nanjye natekereje ko ndi mwiza nabimenye kera niga muri high school ego ikindi ababyeyi banjye barabimbwiraga kandi ni beza nanjye navuga ababyeyi banjye ni beza ntago ababyeyi banjye ni beza ntago nawe ndi mubi kandi ababyeyi banjye ni beza and you are so beautiful by thank you so much yes ku muhanda iyo watambukaga mbere cyangwa n'ubu ngubu abantu bavuga gute kuko uteye neza utewe nk'igisabo neza abantu bajya bakubwira gute uvuze ngo uteye nk'igisabo iyo uri kugenda ku muhanda abantu bakubwira gute benshi ntago urabibona ko hari bamwe bagira reaction batanga ariko cyeka umuziranye niba bakubwira ngo wenda uri mwiza uteye neza ibintu nk'ibyo mu cyumweru kimwe abahungu bangahe bashobora kugutereta bakaza bakakubwira ngo hey cyangwa kuri telefone biterwa how many per week? How many? Yeah. I'm not sure. Minimum, maximum? I'm not really sure. Yeah. Okay. Kuri social medias, kavuyo k'abagabo cyangwa abahungu kuri social medias kaba kameze gute? Jam bateza kuri social media zawe nka Instagram? Ni bisanzwe ku mukobwa ari wese n'ukuntu biba bimeze ku mukobwa ari wese nanjye nuko biba bimeze. Okay. Umuhungu uheruka kugutereta yakubwiye gute?
Um, yambwiye ko ankunda. Okay. Mm, Okay. n'ibindi. Yes. Watubwiye ko Miss Rwanda igendera ku bintu bitatu: ubwiza, beauty, Brain and culture. brain and culture. Tugiye noneho kuri brain. Brain basaba kuri Miss Rwanda iba imeze gute? Icyambere ni uburyo ki usubizamo ibibazo bakubaza ndetse n'umushinga wawe uburyo ki usobanura uburyo ki wawizemo bigaragaza ubumenyi ufite muri wowe. Okay. How sure ko ufite brain iri sharp imeze neza ishobora gukora ibintu byiza ikatugira akamaro twese? Njye ku bwanjye ndizeye cyane wenda nkurikije ahashize hanjye hagenda hama icyizere koko nakora ikintu cyo ku rundi rwego. Nanone nkurikije n'umushinga wanjye kuba naratambutse nka muri bari bakobwa 37 n'ikigaragaza yuko utaratubwira umushinga wawe. Uyu munsi bakugize mayor w'umujyi wa Kigali, n'iki wadukorera kidasanzwe ku buryo twahita tuvuga ngo uyu mukobwa afite brain kandi atekereza neza muri Gasabo? Uyu munsi bangize mayor w'umujyi wa Kigali, ikintu cya mbere nakora nakwita ku bana bari ku muhanda kuko niwo Rwanda rw'ejo hazaza, niwo gusigasira ibi byiza byose twagezeho, ibyiza byose turi kugeraho. Njye nashyira imbaraga mu kuri abana mu muhanda nkabumva kuko kuba bari ku muhanda bituma bafata ibiyobyabwenge, bariyandarika. Izo ni ingaruka zose zibabaho, kandi abo bana ni u Rwanda rw'ejo hazaza. Rero birengagijwe u Rwanda rw'ejo hazaza ntabwo rwari mu maboko meza. Rero mbaye meya nabitaho cyane. Ubaye Minister of Health muri iki kibazo cya COVID n'iki wadukorera? Urakoze cyane. Mbaye Minister of Health mu Rwanda muri iki gihe cya coronavirus, ikintu nakora mbere na mbere ndashimira Minister of Health ku ruhare runini bari gukora mu kurwanya iki cyorezo, kubera yuko u Rwanda ruri mu bihugu bya mbere ku isi byashyize imbaraga mu kurwanya iki cyorezo. Rero ikintu ngiye ntekereza yuko nakora, nareba ku isi hose ingamba zafashwe nkazizana mu Rwanda, ndetse nkakorana cyane na World Health Organization, tukareba ikintu twakora twashyiramo imbaraga cyane wenda nk'inkingo ziri kuzanwa mu gihugu cyacu, tukabishyiramo imbaraga ku buryo iki cyorezo twakirwanya 100%. Okay, thank you so much, you're so clever. So ikindi wakomeje kutubwira ngo umushinga wawe muri Miss Rwanda umeze gute? Umushinga wanjye nawise umwana w'umunyarwanda ntiyandagare. Okay, turaza kugaruka gatoya. Winjiyemo gute muri Miss Rwanda? Ninde wagwa information? Waje kwiyamamaza gute? Kugeza ubu ngubu ukaba tayari nawe uri mwaje guhatanira Miss Rwanda 2021? Yes. Nagiye mbikurikirana kenshi, nkareba uburyo ki bikorwamo. Hanyuma nkuko nabikubwiye, inshuti n'abavandimwe bagakomeza bambwira bansunika uzabikore, ariko nanjye nifitemo ikintu cy'uko mbikunda mbona ko byangirira akamaro bikajya n'igihugu cyanjye akamaro. Rero nabyinjiyemo nkuko nabivuze muri 2020, hanyuma njya kwiyamamaza mu majyaruguru aho twafataga video tukazohereza online. Yes, wohereje video imeze gute, maze waje gutkorwa gute, cyangwa wagiye mu majonjora gute? Video nohereje ikubiyemo ibisubizo by'ibibazo bari batubajije, irimo nari natambutse nabiyohereza wese, hanyuma ndayohereza. Okay. Yes, nyuma yangaho umunsi wagiye kwiyamamaza barabahamagaye? Umunsi cyangwa bakoresheje videos gusa? Bakoresheje videos, ariko baranaduhamagaraga bakatubaza nimba twiteguye, twitegura, mbese barabikurikiranaga. Okay. Yes, watambutse gute kugira ngo ukomeze muri aya marushanwa? Aba judge nibo barebye video yanjye, bareba uburyo kinasubije,
baravuga reka nisanga muri 37 batambutse nizeye yuko nasubije neza ibyo bari bambajije n'ibisabwa byose nari mbifite. Okay. Bitewe n'ubushize Miss Rwanda kuntu yari imeze uyu mwaka ngo numvishemo hari impinduka wowe nk'umuntu uri muri Miss Rwanda izo mpinduka ushobora kubuzizi ni zihe cyangwa bimeze gute? ubushize bagenderaga ku burebure iyo budafite metero imwe na santimetero 70 ntago wajyaga mu irushanwa, ariko ubu ngubu basigaye bagendera kuri body mass index aho bareba nimba uri muri range nziza, nimba nta kibazo ubuzima bwawe bufite burimo. Okay, imyaka ubu ngubu bari kugeza kuri 28. Bivuze ko n'umuntu ushaka kuba ufite imyaka 28 ashobora kwiyamamaza bitandukanye n'ubushize. Okay, kuri iki kintu cy'imyaka nago ubona ko bimaga uruhare rwo kwiyamamaza abakobwa bafite imyaka kuva hejuru 20 na arya mbere byari imyaka ingahe? Nago wibuka. It's okay, yeah. Nimba barongere kugeza ku myaka 28 nago ubona ko iyi gahunda yari yatinze. Yari yatinze cyane kuko hari abanyarwandakazi bashoboye bari muri iyo range, bari mu hagati y'imyaka 18 na 28 bashoboye. Rero kuba barayongereye bari baratinze kwiyongera. Harya bajya bavuga ngo umuntu wigeze kubyara nago yemewe kujya muri Miss Rwanda? Nago yemewe kujyamo. Kubera iki babona ko ni cye kibazo cyatuma umuntu wabyaye adashobora kujya muri Miss Rwanda? Nekereza ko ari byo koko nago umuntu wabyaye agakwiye kujya muri Miss Rwanda kuko ni Miss, kandi nyine icyo nabivugaho nuko iyo wabyaye ufite inshingano nyinshi, ufite kwita ku mwana, ufite kumurera, ukamuha uburere bwiza. Rero kuko hariya tuba dufite umushinga tugomba kuzashyirira mu bikorwa, turamutse dufite abana dufite gukurikirana, ndetse n'uwo mushinga ntekereza yuko utashyirwa mu bikorwa nk'uko bikwiye. Ikindi ntekereza yuko nyine gahunda y'abakobwa ntabwo ari gahunda y'abamama. Okay, thank you so much. Reka ubanze utwibutse kuntu umuntu yagutora kugira ngo bashe gukomeza muri aya marushanwa mu gihe turimo no gukomeza na interview. Urakoze cyane kuntora ukoresheje SMS, ujya handikirwa ubutumwa bugufi ukandika ijambo Miss, ugasiga kanya ukandika 9 ukohereza kuri 1525. Hanyuma online ujya ku gihe ku rutonde rw'aba Miss bahari, ukareba amazina yanjye nitwa ISARO Benita, ugakanda ahanditse tora umaye amahirwe umushyigikiye muri irushanwa. Murakoze. Thank you so much. Muri icyo gihe abarimo kubona umwana mwiza ateye neza, afite ubwenge bwinshi cyane, ari gusubiza neza ibibazo, wakomeza kumutora muri iyo nimero yakubwiye na SMS n'ibiki byose, byaba ari byiza cyane kuko dukwiriye abakobwa nk'abangaba bafite ubwenge kuri presenting igihugu cyacu muri Miss Rwanda. Wigeze gukurikirana Miss Rwanda mu myaka ishize? Narabikurikiranaga ariko simbyinjemo cyane, ariko guhera muri 2017 nibwo nagiye mbikurikirana cyane. Okay, mbwira aba Miss wibuka tunago ari ngombwa ko bashyira kuri noza. Aba Miss ushobora kwibuka kandi warakurikiranye gahunda zabo zo kwiyamamaza n'ukuntu baje muri Miss Rwanda nibyo bakoze inyuma yo kuva muri Miss Rwanda. Nibuka Miss Olole, nibuka Miss Liliane, Doliane, Miss Naomi, Miss Jolie, na Miss Bahati Grace. Okay. Orole n'icyo watubwira ku bijyanye na time yiwe? Orole ntabwo nabashije kubikurikirana cyane kuko navuga ko nari ndi muto, ariko mbikunda. Ntabwo nabikurikiranye cyane, ariko uburyo kimbonamo mbona ko ari umuntu ufasha kandi agira umutima mwiza, afite ubwiza bw'imbere n'ubw'inyuma. Okay. Bahati ni umukobwa mwiza kandi umunyabwenge. Liliane? Please. Liliane? Liliane ni umukobwa navuga ko nawe mwiza kandi ukora cyane. Okay, thank you so much. Uje kujya muri Miss Rwanda, boyfriend wawe wamugishije inama? Ndashaka kubivuga.
No, tubwire nta no kibazo. way hoya Ntago wigeze rwose dutambuka icyo kibazo oya tugikomeze Tugitambuke. tugikomeze. rwose tugitambuke Okay. Wa musister wagusengeraga akakubwira ngo ndagusengera kugira ngo uzajye mu marushanwa ya Miss Rwanda, umaze kujyamo cyangwa ufashe icyemezo cyo kujya kwiyamamaza muri Miss Rwanda, yabyakiriye gute, mwaganira ibiki? byaramushimishije cyane, urabyumva kuko umwana wakomeje kubisengera cyane igihe kinini, noneho yumvise afashe icyemezo yarishimye cyane, na n'ubu ngubu ari ku ishuri ariko aracyabikurikirana, bari kumbwira ndashaka gutora, mbese ni ibintu byamushimishije cyane ariko cyane ku rwego rwo hejuru. Kandi na n'ubu aracyansengera, ambwira ndagusengera cyane. Okay. Bizagenda neza. Nubona amahirwe bakagutoroka ba Miss Rwanda 2021, niki badukorera mu Rwanda? Icyambere ni ukubera ijwi umwana w'umukobwa akitinyuka mu kwifatira ibyemezo bihamye mu kwiteza imbere no guteza igihugu cyacu imbere. Ikindi ni ugushyira mu bikorwa umushinga wanjye mfatanyije na za ministeri zitandukanye zibifite mu nshingano ibijyanye n'umushinga wanjye. Nise umwana w'umunyarwanda ntiyandagare. Abakobwa bose bamaze kujya muri Miss Rwanda ariko bavuyemo, hari abandi barimo kuza, namwe mugiye kujyamo. Ni izihe nama wabagira kubijyanye n'ubuzima busanzwe bwa buri munsi? Ubuzima busanzwe inama nabagira, icyambere ni ukwikunda kandi ugakunda n'igihugu, bagakunda n'igihugu cyabo. Ikindi ni ukubabo, ntibatekereze kwigana undi muntu uburyo cyabayemo cyangwa se uburyo ki akoramo ibintu, kuko buri muntu aba atandukanye n'undi. Ibyo ngibyo bizagufasha mu guteza imbere, kwiteza imbere wowe ubwawe, kuko wiganye ibyo undi akora byakugora cyane. Izindi nama nababwira ni kwitinyuka ndetse bagaharanira iterambere ryabo. Okay. Yes, ongera wiyamamaze gatoya tunakomeza n'ibindi kugira ngo abantu bose abatabyumvishije mu kanya gatoya bongere babyumve, bafate telefoni zabo bakomeze kugutora. Murakoze cyane, ndabasaba gukomeza kunshyigikira muri irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda 2021, aho ndi nimero 9. Kuntora ujya ahandikirwa ubutumwa bugufi by SMS, ukandika ijambo Miss ugasiga kanya, ukandika nimero 9 ukoreza kuri 1525. Online ujya ku Gihe ukareba urutonde rw'abanyampinga bose bahari, ukareba ahanditse amazina yanjye, nitwa ISARO Benita, ugakanda tora, umpaye amahirwe. Murakoze. Okay, thank you so much. Ninde umuntu uzwi hano mu Rwanda ujya wifuza ko aba inshuti yawe ariko nagura muganiriza, nanugura bimubwira ariko nawe nanugwa bizi, ariko uyu munsi kuri camera za BigTown TV abimenye byaba ari byiza? Umuntu mu Rwanda nifuza ko inshuti yanjye ni First Ready. Ni ibintu mba numva nyine. Uriya ni umubyeyi mwiza cyane. Kubera iki? Ni umubyeyi mwiza cyane kuko navuga yuko urebye inama agenda agira urubyiruko cyangwa se n'ibikorwa byiwe, ibintu bijyanye na Imbuto Foundation, afasha umwana w'umukobwa mu iterambere rye, mu myigire. Rero ntekereza yuko First Lady umufite nk'inshuti yawe wowe uri mu maboko meza. Thank you so much. Ni ryari uheruka kubeshya? Ntabwo ari kera. Ntabwo ari kera pe. Nubwo ntabikunda. Uri umubeshyi? Ntabwo ndi umubeshyi. Kubera iki? Warabeshya ariko nturi umubeshyi? Ntabwo navuga yuko ntajya mbeshya, ariko ntabwo ndi umubeshyi. Ariko warabeshyeje bundi? Narabeshya, ariko hari ukuntu umuntu abeshya mu gihe gikenewe, ariko ntabwo ndi umubeshyi pe. Nanga n'umuntu ubeshya. Wabeshye gute? Turebe nimba ari ikintu gikomeye cyangwa ari ikintu gisanzwe. Hari n'ukuntu umuntu aguhamagara akubwira, wamutindiye akubwira, ugeze ukamubwira nahagurutse ndi kuza kandi utarahaguruka, so ubeshye. Yes. Ni ryari uheruka kwipimisha SIDA? Kera. Hashize igihe. Kubera iki? Kubera iki? Kubera iki ari kera?
nuko ari ngo numva ari ngombwa ndizeye. Wizera gute? Nizera gute? Bitewe nanjye ubwanjye n'uburyo kimbayemo mbona nizeye pe ko bitari ngombwa yuko. Ese wagira inama abantu kujya bipimisha SIDA kenshi cyangwa ntabwo ari ngombwa? Ni ngombwa kumenya ukuntu uhagaze bitewe n'ubuzima ubayemo. Ni ngombwa bitewe ariko n'ubuzima ubayemo ukamenya uburyo ki uhagazemo kugira ngo usanzwe waranduye ukamenya uburyo ki wiyitaho cyangwa se witwara kugira ngo utananduza n'abandi. Ntabwo mbikwifuriza ariko usanze for example urwaye SIDA nizihe ngamba wafata? Ko biragoye kubyakira. Ndatekereza ko ari ibintu bigoye kwakira ariko umunsi ku wundi ntekereza ko umuntu abyakira. Ikintu nakora ingamba nafata ni ukwirinda icyo nakora cyose cyatuma ngira undi muntu nanduza. Nkanajya ngira inama urubyiruko, abana cyane cyane bari ku mihanda ndetse n'abandi bakobwa muri rusange ukuntu bajya bitwara kugira ngo batazarwara. Thank you so much. Nihe part mu mubiri wawe ukunda cyane? Ndikunda wese uhereye hano ku musatsi ukagera ku birenge. Uhereye hehe? Uhereye ku musatsi ukagera ku birenge ndikunda pe. Urikunda cyane. Nice, and you are so beautiful. Thank you so much. Yeah. Okay. Nihe ndirimbo uheruka kudownloadinga kuri telefone yawe? Indirimbo iri hejuru yitwa ni ya Cyera. Ni umuhanzi witwa Bushoke. Ni ya Cyera ariko. Yitwa gute indirimbo Bushoke? Ntabwo nibuka kunitwa. Ako ni umuhanzi witwa Bushoke afatanyije n'undi mukobwa. Okay. Yes, nirihe jambo utajya ukunda kubazwa kuri interview n'umunyamakuru uwo ari we wese cyangwa umuntu ari we wese utajya ukunda ko akubaza icyo kibazo ni kihe? Nacyo. Nta kimwe. Byose nta kibazo. Kugeza ubu ngubu interview maze gukora nta kibazo umunyamakuru yari yambaza ngo numve ndabyanze. Ariko wenda bizagenda biza menye icyo naba ntakunze. Okay. Abantu bameze gute utajya ko bakubera inshuti? Hoya ntabo kubera yuko ngenekeza ko inshuti iba ari umugisha. Umuntu wese ukuzira mu nzira muhura aza ko hari impamvu ashobora kuba afite mu buzima bwawe, inyigisho cyangwa se ibintu byinshi bitandukanye. Nta nshuti mvuga ngo nakwishimira mu buzima bwanjye kuko ashobora kuba ari nk'umuntu wenda ufite uburyo cyateye mu butari bwiza ariko Imana ikaba yamunyohereje kugira ngo mubere umugisha, mubere ahinduke abe neza. Harya bizu mu Cyongereza yitwa gute? Bizu. Kiss? Yes. Mu Giswahili? Ni kuboost. Sijui nimesahau. Huwezi kusahau bwana. Kwa Kiswahili? Sikumbuki vizuri. Alafu mtu akikupiga busu inamaanisha nini? Piga busu. Amekukiss. Vinamaanisha amekukiss. Amekukiss So kwa Kiswahili inaitwaje? Ni busu, sijui sikumbuki vizuri. Ni busu bwana. Ni busu. Yeah. Ni kubusu? Umesema ni busu? Hapana, sijamaanisha hivyo. Okay, I'm joking I know. Tuje ku kibazo cya nyuma. Cya nyuma na nyuma. Umuntu umwe w'umuhungu ushobora gusuhuza nonaha mu kiganiro ninde? Umuhungu? Ushobora gusuhuza muri uyu mwanya. Nindera. Waretse ngasuhuza nka babiri se? Babiri. Sawa, okay. Okay, ndasuhuza umusaza wanjye witwa Cyera Godfrey. Ndamukunda cyane. Ngasuhuza n'undi musaza wanjye wundi witwa Ngabo Salim ndamusuhuza cyane. Okay. N'abasaza bawe? Okay. Nice. Ongera wiyamamaze. Urakoze cyane. Ndabasaba gukomeza kunshyigikira muri irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda.
2021 kunshyigikira kuntora by SMS ujya handikirwa ubutumwa bugufi ukandika ijambo miss ugasiga umwanya ukandika 9 ukoreza kuri 15 online ujya ku gihe ukareba urutonde rw'abanyampinga bahari ukantora amazina yanjye nitwa ISARO Benita ukandatora ukabuma amahirwe muri irushanwa. Murakoze. Okay, ni izihe nama wagira aba bakobwa muri mu kwiyamamaza ubu ngubu bagenzi bawe bose tunagana no ku musozo? Inama nagiye abagenzi banjye ni ukudacika intege, twese tugakora cyane kugira ngo tuzagere ku cyo twiyemeje, kuko buri muntu wese ari muri irushanwa afite intumbero cyangwa se afite intego yamuzanyemo. Twese dukore cyane, ntiducike intege, twirinde ibintu bishaka amagambo ashaka kuduca intege, ahubwo twite kuri yayandi twubaka ashaka kudufasha muri rugendo. Thank you so much. Umubare ni kangahe? 9. Number 9. Number 9. Okay, umubare ni number 9. Nimba ushaka gutora Rolita, the beautiful girl. Kubera iki simutamutora kweli? Vuba byagenda neza cyane. Yes, Rolita, you are so beautiful. One more time. Thank you so I'm going to make the song Rolita, you are so beautiful. Can't wait. Thank you so much. You're welcome. Yes, kuri mukurikirana BigTown TV turi kumwe na Rolita, nje ngo ni umukobwa mwiza mwamubonye kuri camera zanyu za BigTown TV. Byinshi yababwiye icyo mugomba gukora no kwibuka umubare 9 maze mukamutora na gahunda zigakomeza neza cyane. Mwumvishe ko afite ubwenge, nanjye nashatse kumupima n'ibibazo byinshi cyane bitandukanye, ariko yabisubije neza cyane. Ibindi ni mwiza, ibindi ni muremure, ibindi mukeneye ni iki se, byose arabyujuje. Icyo mugomba gukora ni ukwandika umubare 9 mukamutora ku ma SMS, mukajya online naho mukamutora, gahunda zikagenda neza. Big up to yourself for mukurikirana BigTown TV. I go by the name Bakti, behind the camera ndi kumwe na Hakim, and this is BigTown TV for real. Big up BigTowners, until next time. Ciao ciao. Urabasezera gute? Oh, bye. Bye. Ndashimira cyane. Peace.